ni ukuvuga ngo rero niba ncuruza avoka zingana gutya wowe ugacuruza avoka zingana gutya, ntabwo isoko ari rimwe, namwe nimurebe izo avoka. Ni ukuvuga ngo rero nijya ku isoko rye uwo nahiye avoka, iyi avoka bashobora kuyitwara hanze, ariko iyi ntibayitwara hanze kuko ntiyujuje ibisabwa. Ni ukuvuga ngo birasaba iki? Ntitwite ku mubare w'ibiti twahinze, ibiti bibiri birahagije nk'uko agoronome yabibabwiraga. Ubu ntangira guhinga izo avoka zeraga dutoya, birancanga, ariko urumva ibaze buri gihe usarura ugasarura utuntu tungana gutya. Ni ukuvuga ngo byamfashe umwanya, bimfata igihe cyo gutekereza no gukora ubushakashatsi. Iyo mvuze ubushakashatsi mujye mwumva YouTube, simbica ku ruhande, ngenda ndeba ni ibiki bakorera avoka kugira ngo zikure, kugira ngo niweza avoka ireke kwera akantu nk'aka ngaka, ahubwo weza avoka ingana nk'iyi ngiyi. Namwe nimurebe avoka nk'iyi ngiyi, wakwemera ko iyi avoka n'iyi ngiyi ari ubwoko bumwe, ariko ibiti si bimwe. Icyo bivuze, nyiri iyi ngiyi hari ibyo yakoreye ibiti byiwe, n'uyu nguyu hari ibyo yakoreye ibiti byiwe. Niyo mpamvu navuze ngo reka mbisangize abakunzi ba Mr Tech Rwanda, nibarangiza bamenye ngo ni iki kiba cyabiteye. Ni ukuvuga ngo maze gukora ubwo bushakashatsi, nasanze hari ibyo ntakoreraga ibiti byanjye, nari narabiretse nk'aho uko umuntu atera ishyamba akabireka ngo bizakura. Ibiti biribwa siko bimeze. Ni ukuvuga ngo nimba uhinze igiti rero, ikintu cya mbere ukora ni ukumenya ko icyo giti kitabangamiwe kugisasira. Ni ukuvuga ngo warangiza kugisasira, igiti gikunda amazi. Reka amabwire turi mu kwezi kwa kabiri. Ni ukuvuga ngo ibiti byose bya avoka byatangiye kurabya, ariko se nimba birabije uri gukora iki? Uri gutekereza iki? Ni ukuvuga ngo mu gihe ibiti byawe bimaze kurabya, tangira utekereze ko igiti cyawe cyarabije gikeneye amazi menshi, gikeneye n'ifumbire nyinshi. Ibyo nibyo byagiye bimbaho, simbimenye ugasanga ndasarura utu tuntu nk'uko nabibabwiye, byarambabazaga ndagasubiramo. Ni ukuvuga ngo rero niba bimaze kurabya indabo urumva ziraza kuba ari nyinshi, biraza gusaba ko nanone uza gushyiraho ifumbire nyinshi cyane. Natangira gushyiraho ifumbire, ntangira kujya nsasira nk'uko muri kubibona hariho ibiceri, ibyatsi by'imiceri. Uko ngenda nsasira bya biti byanjye amazi yagiyemo akagumamo, n'ubuhehere bukagumamo, n'ifumbire ikagenda iba nyinshi. Ni ukuvuga ngo ibyo byaragiye bifata bya biti bibikura ku rwego rumeze gutya, ntangira kweza avoka zingana gutya. Ntangiye kweza avoka zingana gutya rero ntabwo byarangiriye aho ngaho. Hari igihe zatangiraga zimaze kuba ibitumbwe zangana nk'izi ngizi, nazo zigahubuka. Icyo gihe nabyo byatangiye kuncanga, ntangiye gusarura avoka nini, ariko nanone ibitumbwe biri guhubuka bimaze gukura. Icyabiteraga nabyo, mu byo nashyiraga muri avoka haburagamo icyitwa fosifore. Bisobanuye iki rero? Ni ukuvuga ngo igihingwa gikenera, mu gihe kitangiye kuzana amababi nk'aya ngaya mu kwa kabiri ngo kirabye, kiba cyatangiye gukenera azote kugira ngo ibibabi bishishe. Iyo gikeneye azote rero, gikenera na fosifore kugira ngo kizane indabo. Ni ukuvuga ngo rero natangiye kumenya ko ndi kubura fosifore, ntangira kugenda nshyiraho ivu, ntangira kugenda nshyiraho ifumbire y'imborera, ntangira kugenda nshyiraho nongeraho n'ibindi byatsi sasira. Ariko ikindi cya kabiri, ahangaha murabona ko hari harimo ipapayi, igatuma urumuri rutinjiramo. Ibyo nabyo byatumaga avoka zanjye zihubuka. Ako nako naragakemuye. Namwe nimurebe avoka ntangiye kugira gute gusarura. Ni ukuvuga ngo izo avoka nsarura uyirebye ntiwamenya ko ari hasi. Ubu ni mu bwoko bwa hasi. Ni ukuvuga ngo navuze ngo reka mbasangize iryo banga ryo kugira ngo nimba uzi ko weza utuavoka tumeze gutya, ni ukuvuga ngo hari ikiri kubura mu biti byawe. Nimba uzi ko weza avoka imeze gutya, menya ngo uri kubikora neza. Ariko twese tubikore neza, tweze avoka nk'iyi ngiyi. Hari akantu nshaka kubabwira nanone. U Rwanda rwafunguye amasoko atandukanye. Mu masoko mpuzamahanga twabonye ko China yasinyanye MOU n'u Rwanda kugira ngo abanyarwanda babashe gucuruzayo avoka. Ntabwo mu masoko mpuzamahanga bemera avoka nk'izi ngizi guys. Ni ukuvuga ngo avoka ziba zemewe ni avoka nk'iyi ngiyi. Urabona ko ni nini, irapima amagarama nka magana angahe, sinzi imibare nyakuri, ariko iri hejuru y'amagarama nka 200. Ni ukuvuga ngo rero niba ncuruza avoka zingana gutya, wowe ugacuruza avoka zingana gutya, ntabwo isoko ari rimwe. Namwe nimurebe izo avoka. Ni ukuvuga ngo rero ninjya ku isoko rye uwo nahiye avoka,
iyi avoka bashobora kuyitwara hanze, ariko iyi ntibayitwara hanze kuko ntiyujuje ibisabwa. Ni ukuvuga ngo birasaba iki? Ntitwite ku mubare w'ibiti twahinze. Ibiti bibiri birahagije nk'uko agoronome yabibabwiraga. Ibiti bibiri birahagije kugira ngo ube wasarura, usagurire isoko, ube wabona amafaranga. Niyo mpamvu ugiye rero ntibibatangaze ndamutse izi avoka mfite abo nziha, ariko abantu nziha barazishimira kuko ni nini, ariko nanone nizishira bazasubira bajye kugura izingana gutya. Ariko si icyo dushaka, turashaka uburyo twese tweza avoka nyinshi ariko zingana gutya. Ndasubiramo icyo bisaba: ifumbire, gusasira, ikindi ni amazi. Ushobora kuba uhinga ahantu hategereye amazi, icyo nacyo ntucike intege. Ariko se mu gihe cy'ukwezi kwa gatanu wateguye ibyo uzasasiza? Kuko nureba ibiti byanjye urasanga hose hasasiye, harasasiye ku buryo nta kintu cyo kuba ngo urumuri izuba niriza rigakubita hazuba ntago huma, kuko hariho kushe ingana nka gutya y'ibyatsi. Ibyo byatsi rero bikereyamo, nimba amazi agiyemo atindamo agakoreshwa n'igiti, ntago yevapora. Ako kantu navuze ngo nkabasangize, nzajya ngenda mbereka utuntu. Nimba uri kureba neza urabona ko iyi avoka ireze, yamaze kuba move, ni ukuvuga ngo ni ugutukura, yamaze kwera. Nureba hano ni umuhondo. Ahangaha rero navuze ngo reka njye mbasangiza ibintu bibafitiye umumaro. Niba uhinze igiti ntumve ko ugihinze kugihinga cyangwa se kugihinga gusa, ahubwo umva ko ugiye kugihinga ushaka iki? Amafaranga. Ntiwashaka amafaranga weza utu tuntu. Nawe wibaza umuntu umushyiriye avoka zingana gutya ngo ugiye gucuruza, ngo wakoze umushinga. Uba warawukoze ariko ntuba warawitayeho. Avoka ni ukuvuga ngo ni igihingwa gikenera keya, nk'uko n'abantu bagira gute bakenera ibibatunga cyangwa se kwitabwaho kugira ngo bagire ubuzima bwiza. Mukore subscribe. Niba ikiganiro cyagushimishije, nyandikira ngo icyo wifuza ko nzakuganiriza, cyangwa se unyandikire ngo urakoze. Bizajya biba bihagije. Nanjye icyo nkora, komantere zanyu nzishyiraho agatima. Tuzagenda tubona ibiganiro byinshi. Uyu munsi rero navuze ngo mbere ku buryo wakweza avoka ya hasi nini, aho kugira ngo weze avoka ya hasi imeze nk'intobo. Ibyo tubicikeho. Niyo Mr Tech Rwanda yiyemeje. Ndabakunda. 2026 ni ibiganiro bidasanzwe, bya biganiro mutari mumenyereye, bya biganiro bidukura ku rwego rumwe mu mitekerereze bikadushyira ku rundi. Nzagenda babwira n'ibindi byabafasha. Stay tuned, subscribe, like na share nk'uko dusanzwe tubikora. Nimba uri umuntu mushyashya, karibu. Niba dusanganywe, like. Ndabakunda. Stay tuned.